Shalom, shalom, hobe hobe cyane. Ndabaramukije mu izina rya Yesu, Umwami Imana abahe umugisha, Umwami Imana abagirire neza. Ndashima Imana ku bwanyu, ndashima Imana yongeye kutwemerera kongera kuboneka mu isengesho ryanjye. Nari maze iminsi tutarinyuzaho, tudasengana namwe, ariko mu mwuka twari kumwe, twasengaga, twabasengeraga. Haleluya. Uyu munsi rero isengesho ryanjye turasengera mu ijambo ry'Imana riri muri Ezekiyeli 36. Haleluya. Duhereye ku murongo wa 33 tugeze ku murongo wa 36. Haravuga ngo: "Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Umunsi nzabakuraho ibibi byanyu byose, nzatuma imidugudu iturwamo n'ahasenyutse hasubirana." Haleluya. Ngo umunsi nzabakuraho ibibi byanyu byose, nzatuma umudugudu yongera guturwamo, ngo kandi n'ahasenyutse hazongera kugira gute? Hazongera gusubirana, hazongera hasubirana, hazongera hasubireho. Haleluya. Ijambo ry'Imana 34 ngo: "Kandi igihugu cyari umwirare kizahingwa, nubwo cyari ikidaturwa imbere y'abahita bose, maze bazavuga bati: Iki gihugu cyahoze ari umwirare cyahindutse nka ya ngobyi yo muri Edeni, kandi imidugudu yari yarasenyutse y'amatongo idatuwemo noneho yakikijwe n'inkike z'amabuye ituwemo." Haleluya. "Maze amahanga yasigaye abakikijeho azamenya yuko njye Uwiteka nubatse ahari harasenyutse, ngatera imbuto ahari hararaye. Ni njye Uwiteka wabivuze, kandi nzabisohoza." Haleluya, haleluya. Nguku niko Umwami Uwiteka avuga. Haleluya. Ijambo ritangira rivuga ngo: "Uku niko Umwami Uwiteka avuga." Haleluya. Ngo umunsi nzabakuraho ibibi byanyu byose, nzatuma imidugudu yanyu iturwamo n'ahasenyutse hasubirana. Umunsi nzabakuraho ibibi byanyu byose, umunsi nzabababarira, umunsi nzabakiza ibyaha, umunsi nzababarira ibyaha, umunsi nzabakuraho imyanda yanyu, umunsi nzabakuraho guhumana kwanyu, umunsi nzaberezaho, umunsi nzabahumanuriraho. Haleluya, haleluya. Ngo nzongera gutuma ahasenyutse hubakwa kandi hongera kubaho. Haleluya. Hasubirana, hasubiraho. Imana ishimwe cyane. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi ni ukugira ngo Uwiteka ankureho ibibi byanjye byose, ari ibyo nzi, ari n'ibyo ntazi. Hari igihe kwibwira ko mu mitima yacu hazamo ibibi cyangwa akakuzanira guhumana, ariko Umwami Imana ngo amurika ahatabona, ngo yarangiza akatubabarira. Haleluya. Ngo umunsi nzabakuraho ibibi byanyu byose. Haleluya. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi: Umwami Imana nkureho ibibi byanjye byose, agukureho ibibi byawe byose, akure ibibi byose mu rugo rwawe, akure ibibi byose mu kazi kawe, akure ibibi byose ku bana bawe, akure ibibi byose ku mutware wawe. Imana ishoboye kudukuraho ibibi byacu byose. Nta mwana w'umuntu wagukuraho ibibi, nta mwana w'umuntu wakubabarira ibyaha, nta mwana w'umuntu wakugirira imbabazi. Yesu Kirisito wenyine niwe ubasha kutubabarira ibyaha. Ijambo ry'Imana yavuze rero ngo: "Uku niko Uwiteka avuga ngo: Wa munsi nzabakuraho ibibi byanyu byose." Haleluya. Ngo nzatuma imidugudu iturwamo n'ahasenyutse hasubirana, nzatuma imidugudu yanyu yongera guturwamo, nzatuma ahandi hasenyutse hongera gusubirana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Kubw'urukundo ruhoraho nagukunze, ngo nicyo cyatumye ngukuruza ineza yanjye, ngo ndakwiyegereza, ngo nzongera kukubaka, ngo nawe uzaba wubakitse." Haleluya. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, icya kabiri, ni ukugira ngo imidugudu itaturwagamo, imidugudu yari yaravuyemo abantu, imidugudu yari yarabaye imyirare, imidugudu itari igifite ubuzima, itari igifite uyibamo, itari igifite uyigenderera, ni uko Uwiteka yongera kuyubaka. Haleluya, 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 haleluya. Ngo nzatuma imidugudu iturwamo. N'ahasenyutse hasubirana, ahasenyutse mu buzima bwawe, Umwami Imana namara kubigukuraho, namara kugukuraho ibyo bibi byawe byose, niwe wenyine uzashobora kongera gutuma umudugudu wawe uturwamo, niwe wenyine uzashobora kongera gutuma ahasenyutse hawe hongera kubaho. Haleluya, hongera gusubirana. Hari ibyasenyutse, hari ahacitsemo, hari ahatagifite inzira, ariko ngo Imana nidukuraho ibibi byacu byose, ngo azatuma hasenyutse hongera gusubirana. Haleluya. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi ni uko ubuzima bwawe bwasenyutse bwakongera bugasubirana, ni uko urugo rwawe rwasenyutse rwakongera rugasubirana, ni uko mu bana bawe hasenyutse hakongera hagasubirana, ni uko ubusabane bwawe bwasenyutse bwakongera bugusubirana. Haleluya. Ndumva hari ikintu Umwami Imana yasana, hari ikintu Umwami Imana yakubaka, hari inkike yakongera gusana, ubuzima bwakongera akabusana, ibyasenyutse bikongera gusubirana. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi ni uko hari ikintu cyasubirana n'ikindi, ni uko hari umuntu yasubirana n'uwundi, ni uko hari ahantu hasubirana. Haleluya. Ahasenyutse, ahacitsemo, ahatandukanye hagasubirana, abatandukanye bagasubirana. Ndumva hari ugusubirana, ngo Uwiteka ubwo azadukuraho ibibi byacu byose, haleluya, ngo azatuma ahari ibidaturwa ngongera guturwamo, n'ahasenyutse hongera gusubirana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo kandi igihugu cyari umwirare kizahingwa, nubwo cyari ikidaturwa imbere y'abahita bose. Ngo maze bazavuga bati: "Iki gihugu cyahoze ari umwirare cyahindutse nka ya ngobyi ya Edeni." Ngo n'igihugu kidahingwa, cya gihugu kitezaga, cya gihugu kitahingwaga, ngo nacyo kizahingwa. Ngo maze ngo abahatuye bose cyangwa abahanyura bose ngo bazavuga ngo kimeze nk'igihugu cya Edeni. Haleluya. Bazavuga ngo hameze nka Edeni, bazavuga ngo cyahindutse nka ya ngobyi yo muri Edeni, kuko Imana izaba yagukuyeho ibibi byose. Icyo gihugu cyawe cyasaga n'ikidahingwa, icyo gihugu cyawe cyasaga n'ikidaturwa, bishobora kuba ari ubuzima bwawe, bishobora kuba ari urugo rwawe, bishobora kuba ari imibereho yawe, ariko Umwami Imana aravuze ngo icyo gihe abahita bose ngo bazavuga ngo kimeze nka ya ngobyi ya Edeni. Haleluya. Ubuzima bwo muri Edeni buzongera bugaruke mu buzima bwawe, ubuzima bwo muri Edeni buzongera bugaruke mu rugo rwawe, ubuzima bwo muri Edeni buzongera bugaruke mu gihugu cyawe, ngo kuko azaba yadukuyeho ibibi byacu byose. Haleluya. Imana igukureho ibibi byawe byose. Ijambo ry'Imana ngo niwe utubabarira ibyo twakiraniwe byose, akadukiza indwara zacu. Muri Ezekiyeli 36 umurongo wa 25 haravuga ngo: "Nzabanyanyagizaho amazi meza, mbamareho imyanda yanyu yose, ngo n'ibigirwamana byanyu byose mwagendeyemo." Haleluya. Ngo nzabaha umutima mushya, 26, ngo mbarememo mbahe n'umwuka mushya, nzabaremera umutima mushya n'umwuka mushya. Haleluya. Ngo azatunyanyagizaho amazi meza, atumareho imyanda yacu yose, ngo n'ibigirwamana byacu byose twagendeyemo. Haleluya, haleluya. Ubwo azabezaho, ubwo azabakuraho, ubwo azatwezaho ngo imyanda yacu yose, ibibi byacu byose, haleluya, nibwo azongera kubaka ikidaturwa, ngo kandi ahasenyutse ngo hazongera gusubirana. Icyama Imana hasenyutse mu buzima bwawe hakongera gusubirana mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Icyama Imana hasenyutse mu buzima bwawe, haleluya, hakongera kubaho. Haleluya, haleluya. Imana yacu ishimwe. Ijambo ry'Imana muri Zakariya igice ni icya 13, umutwe w'amagambo uravuga ngo iby'isoko yo koza ibyaha. Haleluya. Ngo umurongo wa mbere: "Uwo munsi ab'inzu ya Dawidi n'abaturage b'i Yerusalemu bazaziburirwa isoko yo kuboza ibyaha n'imyanda." Kuri uwo munsi, kuri uyu munsi, ab'inzu ya Dawidi, kuri uyu munsi ubwoko. bwanjye kuri uyu munsi, abera banjye, abana banjye, umukobwa wanjye, umuhungu wanjye bazaziburirwa isoko yo kubozaho ibyaha ndetse n'imyanda yabo. Ndasenga muri aka kanya, hari isoko yo kutweza. Imana igufitiye isoko. Sinzi ibyaha wakoze uko bingana, sinzi urubanza urimo uriciraho, sinzi umugome ibyo arimo aragushinja, ariko uko byaba bingana kose, Imana ifite isoko yo kukwezaho ibyaha. Yavuze ngo ubwo nzabakuraho ibibi byabo byose. Haleluya! Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, Umwami Imana dukureho ibibi byacu byose. Umwami Imana gukureho ibibi byawe byose. Umwami Imana yinjire mu rugo rwakuremo ibibi byose birimo, ngo n'ibigirwamana byose twagendeyemo. Yinjire mu bana bakuremo ibibi byose birimo. Yinjire mu rugo rwawe, mu mugabo wawe, mu mugore wakuremo ibibi byose birimo. Yinjire mu itorero ryawe akuremo ibibi byose birimo. Oh haleluya! Yinjire mu gihugu akuremo ibibi byose birimo. Yinjire mu muryango akuremo ibibi byose birimo. Yinjire muri bizinesi akuremo ibibi byose birimo. Yinjire ku kazi kawe akuremo ibibi byose birimo. Haleluya! Yinjire mu mirimo yawe akuremo ibibi byose birimo. Ijambo ry'Imana rirambwiye neza ngo kuri uwo munsi ngo nzafukurira ab'inzu ya Dawidi isoko ngo yo kubezaho ibyaha, ngo kandi no kubakuraho imyanda yabo yose. Haleluya! Tugiye gusenga muri aka kanya. Isengesho ryanjye, Uwiteka gukureho ibibi byawe byose, ankurireho ibibi byanjye byose. Ibibi byose biri mu nzira yacu abikureho, ibiri mu mirimo yacu abikureho, ibiri mu ngo zacu abikuremo. Senga muri aka kanya ngo ubwo nzaba namaze kubikuraho, oh haleluya, ngo icyo gihe nzongera ngo ahasenyutse hazongera guturwa, hazongera kubabwamo, ngo kandi ahasenyutse hazabaho, hazongera gusanwa, hazongera guhuzwa. Haleluya! Mbega ijambo! Imana ishimwe. Hazasubirana, hazasubirana, ahasenyutse hazasubirana. Haleluya! Oh haleluya! Imana ishimwe. Reka dusenge muri aka kanya. Isengesho ryanjye, isengesho ryawe, Imana igukurireho ibibi byose, ibyo wagendeyemo kera, ibyo wagendeyemo, guhumana kose wahumanijwe n'umugome, guhumanwa kose wahumanijwe n'umwanzi, guhumana kose wahumanijwe n'imibereho, ibibi byose wagendeyemo, ibibi byose byakwinjiyemo, ibibi byose byinjiye mu buzima bwawe, byinjiye mu rugo rwawe bikagutandukanya n'Imana. Ijambo ry'Imana rimbwira ngo bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ikintu cyonyine kijya gituma tudashyikira ubwiza bw'Imana, tutinjira mu mugambi w'Imana, ni icyaha. Ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kirisito. Imana ishimwe ku bw'isoko itwozaho ibyaha. Haleluya! Iyo soko yarabonetse mu rubavu rwa Yesu, ngo bamucumise icumu mu rubavu, ngo havamo isoko y'amazi n'amaraso ibasha kutwezaho ibyaha byacu, ibasha kuduhumanura. Nshuti yanjye, Umwami Imana abasha kugufukurira iyi soko. Haleluya! Umwami Imana agufukurira iyi soko, ngo kuri uwo munsi ngo ab'inzu ya Dawidi nzabafukurira isoko ibezaho ibyaha. Oh haleluya! Ibakuraho n'imyanda yabo. Tugiye gusenga muri aka kanya. Data, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, Imana nzima, Imana ikomeye, wowe ubizi, Data wera, uzi ibibi twagendeyemo, uzi ibibi tugenderamo, uzi ibibi dutuyemo, uzi ibibi bidutuyemo, uzi ibibi duturanye nabyo, uzi ibibi tubamo. Mwami, turaguhamagara. Mwami Yesu, turakwinginze. Data wera, Mwami, utwuhagize amazi yawe. Ijambo ryarambwira ngo nzabanyanyagizaho amazi meza, bamareho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana mwagendeyemo. Reka, Mwami, utunyanyagizeho aya mazi, utumareho imyanda yose n'ibigirwamana twagendeyemo. Mwami, turi imbere y'amaso yawe. Guhumana kose twahumanijwe n'isi, guhumana kose twahumanijwe n'umubi, turasenze kugira ngo duhumanure. Mwami, dukeneye kongera. Kongera kubona inkike zacu ziturwamo, dukeneye kongera kubona, Mwami w'abami, ahari ubuzima bwitwa ikidaturwa, Mwami, hazamo ubuzima, Data, bumeze nko muri ya ngobyi ya Edeni. Dukeneye kongera kubona, Mwami, ahasenyutse hubakika, hongera gusanwa, Data wera, hongera guhuzwa, Mwami w'abami. Byiringiro bizima, Mwami mwiza, ngo ubwo uzaba udukuyeho ibibi byacu byose, Mwami wanjye, Data wera, ngo mu kidaturwa hazaturwa, hazongera guturwa, ngo kandi ahasenyutse hazongera gusanwa. Mana, turakwinginze, udufukurire isoko itwozaho ibyaha, udukurireho ibibi biturimo, ibituri mu miryango yacu, biri mu itorero, biri mu gihugu, iri mu bacu. Mwami Yesu, Mana, dukureho ibi bibi mu izina rya Yesu. Turasenga, Mwami w'abami, isengesho ryanjye, Data wera, reka hagire ikidaturwa, Mana, cyongere guturwamo. Reka, Mwami, hagire, Mwami, umuntu wongera guturamo. Reka hagire umuntu wongera kugira ubuturo. Reka hagire urugo wongera guturamo mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mwami, ngo hasenyutse hazasanwa. Turasenze kugira ngo uyu mwanya habeho gusanwa. Reka hagire ibintu bihuzwa bisanwe. Reka hagire abantu basanwa. Reka hagire ibihe bisanwa. Reka hagire ingo zisanwa mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ibyari byarasadutse, ibyari byaracitsemo, ibyari byarasenyutse, ndatura gusanwa mu izina rya Yesu. Reka habeho gusanwa. Reka twinjire mu gihe cyo gusanwa mu izina rya Yesu. Wongere kubaka hari harabaye amatongo, hari harabaye ibidaturwa, Mwami, ngo uzongere uhubake, ngo uzahazane ubuzima, ngo abahahitaga bose ngo bazahareba bavuge ngo noneho hameze nka cya gihe cyo muri Edeni. Mu izina rya Yesu, ndatura gusanwa kwa mwene data. Reka umubiri usanwe, reka urugo rwe rusanwe, reka ubuzima bwe busanwe, reka mu kazi ke hasanwe. Ibyasaga n'ibyatanyutse, byasaga n'ibyasadutse, ibyasaga n'ibisenyutse, ndatura gusanwa mu izina rya Yesu. Ijambo gusanwa reka ribeho muri aka kuko Umwami Imana niwe utubabariye ibyaha byacu, niwe udukuraho ibibi byacu byose, kandi yamaze kubikuraho. Turakira gusanwa, turakira guhuzwa mu izina rya Yesu. Reka ubwo busabane busanwe, reka ubwo buzima busanwe, reka urwo rugo rusanwe mu izina rya Yesu. Iyo mibereho ye yaracitsemo isanwe, ibyari byasenyutse bisanwe mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami w'abantu, urakoze kuri Imana idukunda, urakoze kuri Imana itwitaho. Mu izina rya Yesu, amen, amen, haleluya. Akira gusanwa mu izina rya Yesu. Ubuzima bwawe busanwe, imibereho yawe isanwe, ubusabane bwawe n'Imana busanwe. Haleluya, oh haleluya. Hagira abantu basanwa, hagira ahantu hasanwa, hagira ahantu hubakwa mu izina rya Yesu. Ngo maze amahanga yasigaye abakikijeho azamenya yuko njye Uwiteka nubatse ahari hasenyutse, ngatera imbuto ahari hararaye. Ni njye Uwiteka wabivuze, kandi nzabisohoza. Reka Uwiteka yongere asane ahari harasenyutse mu buzima bwawe. Reka yongere atere imbuto ahari hararaye. Wari uzi yuko nta mbuto ishobora kongera kubamo, abantu bitegerezaga bakavuga ngo aha nta mbuto izongera kuhaba. Reka ubwo buzima bwasaga n'uburaye, abantu batari bagifitiye ibyiringiro, reka babone imbuto zizamuka. Reka Uwiteka bibe muri ubwo butaka, reka Uwiteka bibe kuri uwo musozi, reka Uwiteka abe mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Byasaga nk'aho haraye, ariko Umwami Imana ngo azahaba imbuto. Haleluya, haleluya, kuko niwe ubivuze. Wongere wakire imbuto, ubuzima bwawe bumeze imbuto, imibereho yawe imeze imbuto mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Amen, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Imana ibatangaze, mwakire gusanwa. Ngo aho ngaho hazasanwa, aho hasenyutse hazasanwa, ibyo byatanye bizasanwa, abo batanye bazasanwa. Haleluya! Ndumva hari ugusanwa, hari umwuka wo gusanwa. Akira umwuka wo gusanwa, umwuka wo gusanwa winjire mu buzima bwawe, winjire mu rugo rwawe, winjire mu kazi kawe, winjire mu nshuti zawe. Umwuka wo gusanwa, abari baratandukanye basanwe mu izina rya Yesu. Ibyari byaracitsemo bisanwe, ikiraro cyawe cyari cyaracitse gisanwe, cyaguhuzaga n'umugisha wawe gisanwe, cyaguhuzaga n'icyo Imana yakuvuzeho gisanwe. Haleluya! Byari byaracitse mu buzima bwawe bisanwe. Iyo ikiraro gicitse, urujya n'uruza rurahagarara, hakabaho gusanwa. Ndagira ngo ikiraro kiguhuza n'umugisha, ikiraro kiguhuza n'umugisha wawe, ikiraro kiguhuza n'ahazaza hawe cyari cyaracitsemo cyongere gisanwe. Ikiraro kiguhuza n'umuntu w'umugisha cyongere gisanwe. Ikiraro kiguhuza n'umuntu wawe cyongere gisanwe. Ikiraro kiguhuza n'ahazaza hawe n'iterambere ryawe cyongere gisanwe mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibatangaze. Ndabakunda cyane. Ciao. Yesu abagirire neza. Haleluya.